Okay, ikaze kuri Instagram live ndetse na Twitter space so ahantu rero muraza kwihangana nta muntu ndibuze kuza guha ijambo haba kuri cyane cyane Instagram ndabizi bantu mu mwaka request ibaze kuba nyinjira none aha muponyonyo mukaba mu mugende gake basha mugende gake ariko muryamye mute spiria yego ndagusaba hanyuma rero ikibazo cyavutse muze mbaha inkuru ego yakaramu yangirihe cedre yakaramu yangirihe ngomba kubita inkuru zishyushye ngiye hafi buryo uzandike ASAP ibyo bya ASAP rero mubitware mu kuva muze hano kuri Twitter ho nashyizeho ngo ele shyiraho n'utuntu tuzamutse hanyuma Instagram thank you so much abantu 260 yego ubundi Instagram impamvu rero shaka guhuza imirongo ndashaka zankerebutsi abari buze kubona kanya baze kuza kunyaruka aho turi buze kuvira aha baze kuza kujya kumva hanyuma abantu 270 bari hano 280 kuri Instagram ubundi Instagram ni ASAP ariki ASAP ko nyumvanya nitapendo nari we gibonanye ibyo ni ibiki iyi ASAP bisiguye iki ASAP means what kugira ngo mbahe show abantu 300 kuri Instagram kugira ngo ASAP ni ibiki ASAP please ASAP ni ibiki muri kwandika mugire vuba kugira ngo mbone kuba hashozanje ubundi nkomeze urugendo gere Cyprien ndetse ninde wapfuye gapfa wenyine ama aha ni mushu ASAP ni iki ngiki mufite amatiku mana nyagasani umva please ASAP as possible ASAP ni iki as soon as possible. Okay. Fire as soon as possible. Atyo. Ariko shaho mugira imihindo ye ASAP. Mbibonanye pendo biranchanga. Sasa rero mvazaniye inkuru kubijyanye n'indirimbo yitwa Sikosa. Sikosa indirimbo kuri ubu dukurikije na post twabonye haba kuri ku bantu bombi haba The Ben Element ndetse na Kevin Kade ndetse bitewe n'uko natwe ubwacu hano hari abagiye bayifite ariko ubwo umuntu ufite indirimbo ubwo azirikane ko ari umunyamuziki koko hari abagiye bafite indirimbo ubwo turayifite rero mutera agasonga bugari bamwe indirimbo yitwa Sikosa ihuriyemo ya indirimbo ya Kevin Kade ya Kevin Kade ndetse na ikaba ari ya Kevin Kade epuyi ikabihuriwemo element ndetse na The Ben noneho ibintu bya ese kubera iki mu mentioninga emi kandi aba yiryamiye aya masaha mura mu mentioninga mu mujyana hehe mwabantu mwe emi ko yiryamiye ASAP sasa rero ukuntu gahunda ziteye inkuru ziteye zirya izo namba nizi ukubonaho ngaho tu asanzwe ari producer okay yego ntaribi ubwo umuntu wese afite uburenganzira bwo kwandika ariko nta muntu ufite uburenganzira bwo kuvuga kuko nanjye afite uburenganzira bwo gusoma comment cyangwa se kutayisoma siritu nk'abantu muri hano cyane cyane kuri Instagram indirimbo rero iteye gutya indirimbo yitwa Sikosa yabaye indirimbo yasajije abantu indirimbo byari bimeze bityo indirimbo yari iya element mubanze mubyumve neza mu ndirimbo nyinshi afite indirimbo yari ya element ubwo muze kuba mukira ahangaha mbabwire naho urubanza rwa The Ben rugeze ndetse na coach Gayeldi ego mutagenda kuko ndabaraza ijoro murahari ndari baraza muze ndanabaha amatariki urubanza ruri ego Kigali Nyarugenge cyakora mureke mbabwire isi rikoreye iye muricayerega muriherereye mugiye gukora ibintu
muri rwihishwa biraje ngo ba sasa rero dore ukuntu bihagaze indirimbo yari ya Element waya niwe wayanditse noneho ajya hereza indirimbo n'ubundi umuntu witwa Bruce Melody kuko buriya ntagazi kwiyandikira baramwandikira urumva ubwo rero Element abamukojeje indirimbo yitwa Sikosa ati nyamara bro dore indirimbo yatwika ushaka wagwamo ayiwe turashize umva ahe abantu bari ay uretse gato abantu okay yego man sinzi ukuntu bigenze mana we ibi bintu rero turashize murindire banze nkosora ibyo kuri Twitter di mana yanjye rero ibi bintu nanjye ibyo kuri Twitter ndabigaruye byari bigiye nka nyomberi mana we mana uru ruzungu rero ntago nzi ko zarushobora urwo kujya kuri live amatelefone abiri ese we ngomba kugura indi telefone ya gatatu nkajya mbasha gufata amatelefone ya bamwe muri mwe mwintesha umutwe noneho indirimbo Sikosa ayumvishije Bruce Melody arayanga ayanze agumana indirimbo ye kera byakabaye aba indirimbo yumvishije kadati nyamara nagwamo indirimbo arayifata indirimbo Kevin Kade yarayishyuye indirimbo ubwo mwumve ko indirimbo niyande niya Element ariko na Rumaga abifitemo uruhare muze mwumve mwabantu mwahabantu bababwira mugatangira mukazana bya biri byanyu ngo nyoronyoro ngo nyenye abandi bakazana ibintu by'inzangano abandi bakazana ibintu byo kutavugisha ukuri ubu namaze no gucishamo abantu hano muri iyi mihanda mwigize indyarya n'incakura mukigira abantu badashobora kuvuga ibintu bakabibona mugatangira mukaza ngo ariko ngo tura ngo ngwiki ngo tugarutse ngo urabona ngo urumva ariko iki urabona iki kuki udashobora kuvuga ikintu ngo abantu bacyumve mugacisha ibintu ku ruhande no kuzana ibintu byo kuzana ibintu byo gufefeka ngo mwigize mama ngo niteranye nge rero mbanze mbabwize ukuri ikintu kimwe mugomba kumenya ibintu byo kutiteranya mujye mubifunga umunwa kuko njyewe mvuga ukuntu ibintu mbyumva nuko mbishaka hatazagira umuntu uza kuza kunyibenuraho ntabwo muri ntuze okay indirimbo Kevin Kade ntayumvise arayishyura miliyoni zingahe ebyiri biravugwa ko yishyuye miliyoni ebyiri noneho no kugira ngo indirimbo ikorwe nka production yishyurwa miliyoni nanone ebyiri ubwo murumva ni miliyoni zingahe enye ku ndirimbo ya audio gusa ubwo se nirwo ndibuze kujya mu byama pourcentage ejo twabivuzeho noneho Element nani nuzenya Kevin Kade yegera The Ben amusaba nimba yamusupportinga The Ben atajijinganyije aravuga ati ni iki cyatuma ntagusupportinga nge ndinde wo kutagusupportinga none si uyu muziki ko tubayeho kugira ngo dufashanye ni gute ntagusupportinga umuntu abagize gute ubwo muri kubyumva nta mafaranga agize gute amwatse cyangwa se amuciye aragaruka kwa Element aramubwira ati rero yandirimbo ibintu byahinduye isura The Ben yemeye kugira gute kusupportinga umuntu witwa Element of course ntabwo byari kumubabaza ni ibintu byagombaga kumushimisha indirimbo irakozwe Element nawe ati nanjye nkatama kuko umuntu ni nawe wanditse indirimbo ati nanjye nkatama gakorasi bati yewe ntaribi ubwo murumva yuko nta kibazo gihari kuri abo bantu bombi bagomba gukorana sasa rero igihe cyo gushutinga indirimbo yashutingiwe hanze uri kumva ntabwo ari mu Rwanda harazamuka ubwo ndashaka kubabwira ikintu gihari mugomba kumva no gutega amatwi hazamuka umuntu witwa Kade
ubwo ndababwira abo mbashije kumenya hazamuka Debeni, hazamuka Alexi Muyoboke, hazamuka Gadi, hazamuka King Pazo ngira ngo muramuzi ari muri gengo ya Element na Rumaga. Uri kumva abarazamutse indirimbo ijya gukorwa. Twibukiranye ko kontra kugezana n'izi saha Element afite ni ya production. Iyo kuba umuhanzi si ibihari. Turumvikana. Noneho nidusubira inyuma murebe ukuntu buriya The Ben yoroshye nimba murabizi ko atajya kuri indirimbo z'ibishegu akajya kuririmbana na Kevin Kadewendi ukora indirimbo z'ibishegu ngizo munda ngizo ndamutatamura ibyo byose arabyirengagiza aravuga ati indirimbo turayikora indirimbo ibirakozwe sasa rero ndaje mbagerera aho urugamba rwakomeye mureke mbabwire hano mwebwe hano turaza hano kuri social media tugasakuza hanze hari abana barwana intambara n'agatambara mwabantu intambara si y'amasasu intambara si ukuza hano tukirirwa tuvuga hano tukavuga ibintu ukuntu tumva hari abana bahura umva barwana intambara umva hazazindi z'iburyo n'ibumoso sasa rero kanze mbagerere utinda mutatamura sasa rero kaze mbagerere ukuntu ibintu bimeze noneho umuntu witwa Element azamuka bucece mu gace ajya gukora video timu ya nimunjagaraze timu ya muri 155 itabizi agiye gukora iki video kubera yuko akazi kiwe yari yakarangije yanagahaye umurongo aragenda ajya muri gahunda ze nk'umuhanzi ariko twibukiranye ko nta kontara n'imwe bafitanye mbibutse ko mwabantu nta kontara n'imwe bafitanye yo kuba yaba ari umuhanzi muri iriya rebo arimo nk'umuproducer muri iriya rebo noneho ubuhanzi biza ku ruhande nk'uko yakoze Mirere agakora n'izindi agakora na Food Twa n'izindi uri kumva urumva nta kontara bivugwa yuko bafitanye sasa rero doraho urugamba rwatukuriye nk'uko twabivuzeho nimugoroba umuntu witwa Harmonize niwe wahamagaye i Kigali atonganya abariya bo muri 155 arababaza kubera iki Petit Frere yaje naha ngaha nimumbwire ngo mwakire batotyo baturebye nabi Element ari ku kibuye abandi baterekaje bakubisa agatima bati Tanzania The Ben yagiyeyo Tanzania Muyoboke yagiyeyo Tanzania Kevin Kade yagiyeyo ati ibi ni iki ati yajyanye n'abanzi ubwo abanzi barimo ninde The Ben biravugwa yuko bavuze yuko yajyanye n'abanzi arangije ati afata ngo afata telefone kanze nzi baranguze we mwebwe mamuri aho ngaho muri mu bisorori abandi muri mu ngunguru ntaza ahantu mwicuritse muza muvuga mwabantu hanze hari abantu barwana intambara wenda rimwe na rimwe ntibaze muri social media ngo bavuge noneho bagahorana amashyari n'intambara za ngo turwane aho nkubise se harakureba reka nzi baranguze maze kubona icyiciro cyanyu hajya ngo mufite amafaranga nta mitima bamwe mufite reka ntangire mwiyumvire ngo niko ngo wagiye muri Tanzania bla ati umva tuzavugana ngarutse i Kigali sasa rero doraho urugamba rwatukuriye mu muziki
nasetinze live yes nasetinze live yes mutere udusonga bwa noneho mbereke aho urugamba rwatangiriye aho bajya bavuga ngo urugamba rugeze mu mahina mbabwira aho urugamba rwatangiriye rwo mu muziki mbabwira none ahantu ibintu byose byamenekeye nze mbahereze ndabaha umuceri wa mawujuju wa basmati ndabamenera ikitwa iki umuceri ni mureke ntangire mwiyumvire ni mutere udusonga bugari mutavaha ntababwiye aho urubanza rwa The Ben na Coach Gaelle aho rugeze muceceke ndaje nzibahe sinababwiye ko jyewe ndi FBI w'imihanda ego jihadi posta nimwayibonye y'indirimbo bati Bikira Mariya nyirimpuhwe niko enda hano niko ereme ko wateye ibuye ku karere nta soni ugiye kujya mu ndirimbo y'umwanzi irimo umwanzi wacu twibukiranye ikibazo kiri kuri The Ben ndetse na Coach aho bigiye kuba victim kuri bano bana noneho mwibuke yuko Kevin Kade si ubwa mbere akoranye indirimbo na Element kandi nta kibazo kigeze kivuka twibukiranye si ubwa mbere Kevin Kade akoranye indirimbo na Element kandi nta kibazo kigeze kivuka hano abantu muri hano haba bari kuri Twitter ubu nasetinze ahantu habiri muze hano ni mureke twibukiranye murebe indirimbo irimo munda murebe n'izindi ndirimbo Haisha Nine How Are You Sweetheart murebe indirimbo Kevin Kade ari kumwe na Element nta kibazo yigeze iteza muri iyi mihanda ariko aho iyo The Ben arimo bibaye ikibazo ese mwagiye munihishirara nk'abasirimu buriya nzi yuko abakene ari bo usanga utuntu twabo badushyize hanze ugasanga batuzanye mu tudifu bafite ariko nyabo abasirimu bafite ukuntu batwara ibibazo bakabikemura mu bucece mu ibanga rikomeye cyane nk'abakire di nk'uko bavuga ngo nk'abazungu mu bikore ruzungu ariko nasanze kumenya nta busirimu mufite rekareka ego ndaje ndaziba mugumaha posta nisohotse posta isohoka irimo iriho of course turahera kuri Kevin Kade kuko niwe the boss niwe nyirayo isohoka iriho Kevin Kade isohoka iriho The Ben isohoka iriho Element aba muri 155 barajugumira nka yandirimbo bati ibi ni biki tubonye turarota cyangwa barahamagaye ikiri mike uriya wakoraga muri RBC ikiri Coach ikiri Melody ngira n'abandi nze simanyeke bakagira uwitwa Kenny utoroshye muri iriya timu twibukiranye yuko bivugwa yuko yigeze gushaka kurega kwirukanisha umuntu witwa Emmy Kinege ku gihe ahora telefona bati ntidushaka uyu ntidushaka mana we ese murashaka bande mubyara abantu mushaka gushyira mu muziki muze mu batereke nka hariya ubundi tubarebe tubaribo dushyigikira umva rero mbabwiza ukuri turi mu mihanda noneho njyewe nkunda umuziki pe wo mu Rwanda no kuva na kera mutanumva amarirwa avuga gutya mukagira ngo nubwo ubu ngiye nakunze umuziki kubwa ba Miss Jojo mwabana mwe muba muza hano mugatunara mukirirwa muvuga ngo nyoronyoro njyewe hata we mutere dusonga bwa ariko mwobeze mayimuro ego jihad ati niko ataho mubera inkunguzi ati urajya gukorana n'umwanzi wacu ese mbabazi The Ben ni gute ni ryari umuntu ashobora kuba umwanzi w'umuntu mu by'ukuri ko bivugwa yuko ariko mwavuze ni ryari umuntu agomba kuba umwanzi w'umuntu yo ese mbaze izo munyangire muri kuzana mu muziki zo ni bwoko ki ubu se turi kubaka umuziki cyangwa turi kubutatamura umva noneho twawushishimuye tuwugejeje Nyarugenge
umva rero ati twumvisha ariko iyo ndirimbo ati twumvisha iyo ndirimbo indirimbo baba bayumvise bati turashize ati iyi niya ndirimbo uhamagatiye undi arababwira ati niko nkubaze ikibazo kimwe indirimbo ngukorera wowe uranyishyura ubwo bakaba bafitanye bifu yuko elementi buriya niyakoreye indirimbo uriya mugabo ngo ni Bruce Melody ngo ntago ajya amwishyura ye ngo ni umwana wo mu rugo ukagira ngo baramubyaye ego umva yaje nk'umuproducer mujye mushyira ifaranga hariya mwishyure ubwo rero uturirimbo twiza tuba tugomba kujya kwa chef Bruce Melody ati ya ndirimbo nuko nguko yaje kuvamo ubundi iyo ndirimbo bose baba barayumvise ariko umuntu witwa Coach Gayel ngo ayikunda cyane Coach ati indirimbo yiwe ati indirimbo mana nyagasani kumbi yaje kumera itya ubwo uwitwa Bruce Melody yikojeje hasi ati kuri taye yanjye yamenze ndashaka kubabaza niko iyi ndirimbo yaje kuba nziza bene aka kage na ati indirimbo yakabaye yanjye ngaho rero undati umva shuti indirimbo narayigurishije miliyoni ebyiri da ubu nzikenyereyeho indirimbo si yanjye ariko narumaga ngo ayifiteho ukuboko kubya ngo rumaga na element ni inshuti magara yego ubwo rero wumve ko element nabo bashaka gusapotinga abahanzi baha mu Rwanda ubwo twagiye ubwo dukomeze ubwo Melody akora hasi ati mbamba mwaba munyambuye ati iyi ndirimbo yagiye iba nziza bene aka kageni ego atumva rero ukuntu ibintu bimeze dufitanye kontara wagiye gukora indirimbo wica akazi ariko n'akazi nishi kibazo kiba kiravutse noneho baramubwira bati umva rero ukuntu bimeze buretse mbaze n'iborokero uyu muntu disiwe ahangaha aho nzi kubaboroka we badman wa munana and kagwa nzira komashitani genda we ntabwo ubukwire kuza kuba hano kavuga idahiye kavugisha induru ibirenge kanikomereze nkure muri mudu ariko sinzi umuririmbyi ugeze kuri mbango uyu muntu ankuye muri mudu wabaye uteze amatwi namaze kumuboroka bati erega na setinze ahantu habiri kuri Instagram hariho abantu 500 kuri space yo sinzi ibintu abantu baba ariho kuko sinzi n'abariho sinzi n'umubare sinzi no kubabara ahubwo abafite babanyandikira harandaza kubisoma ninza kuvayo buriya mba meruka nshyiraho nk'aba bakecuru barebera mu marinete dukomeze nkomeze mwiyumvire cyangwa nceceke nigendere njye kuryama mujye kuryama mbareke mwese kuryama ndababwira aho urubanza rugeze Yesu we cyokora Kigali murabika we Kigali bitsa amabanga ariko mujye mumvunguriraho nanjye nziranguza abantu we ni gute ariko mugomba kubika ayo mabanga yanyu mwenyine mugomba nkomeze mvuge cyangwa ndyame mbareke murya mumecoka umva naje nta mpamvu yo kuba mugenda mureke mba nuko ati rero indirimbo yewe mwana ukayivamo ati ujye kuririmbana n'umwanzi wa ariko we tubwizanyije ukuri The Ben ni igiki yakoze ku buryo mugomba gutuma Kevin Kade abigenderamo ubu rero mureke mbabwire njyewe ndi ku ruhande rwa Kevin Kade niko Kevin Kade yishyuye miliyoni enye uri kumva indirimbo kuyigura no kuyikora ebyiri noneho barangije bati uzi n'ikindi reba umuntu witwa Mike noneho Mike ukuntu afite urwa Mike ntukunda umuziki wari uri mu buvuzi turi kumvikana ese ariko Mike umuntu uri umuntu wagiye wakoze muri RBC koko agira urukundo rw'umuziki rya kabone nibwo yarukunda ubu niko kushyigikira umuziki bati rero tudati nuko ati twereke di ati wa mukobwa twabonyemo ni uri muri iyi video bati harahiye none ati indirimbo turahiye turarangiye turagaragaye bati ugiye kutugahisha mu ruhame ukoze indirimbo irimo The Ben atariko se mwabantu mwe The Ben ngiye dupfike
mu byukuri kandi koko nimuza nimwicare mumbwire ikintu The Ben yabapfa n'uyu ngo ni element mwabonye itangazo yashyize hanze nimureke mbere kukuntu ibintu bimeze bati rero ibintu ni bibiri urava mu ndirimbo cyangwa tukujyane mu nkiko tudashingiye kuri iyi ndirimbo ahubwo dushingiye ku yandi makosa ashobora kuba yaba yarakozwe nitubyitaho turakure cyangwa se tukugire nkuko ubwo natwe nawe ducana uwaka nkuko turi kuwucana na The Ben ariko maskini wanare muzahure n'aba bantu wahura na The Ben mwabantu mwe nimba mujya muhura na The Ben mugahura n'aba bantu mwaretse imitima mibi mwashyigikiye umuziki ese ko mukunda umuziki ubu nirwo rukundo muri kuwereka koko abanyarwanda mwaba muri kubereka umuziki mwiza yego none kubera iki muri gutuma umuziki mwiza batawumva kubera ibintu by'inzangano n'inzika zidafite ahantu zishingiye rumagati ereme have nyabu cya kinyarwanda ki atigira hino cakaboki ati rero mwana aho kugira ngo witeranye n'aba bacama ndirimbo yifemo baranzura bati n'ubundi uradutwitse turarangiye nukurakoze uradusebeje ugiye kujya ni nka ba barokore bajya babwiriza bakavuga bati mwikoze mujya mu banyamahanga ubwo rero ngo abantu ngo badakijijwe n'abanyamahanga nimwicare hasi mwicare ku gasonga bugari ati rero indirimbo ugomba kuyivamo ubu dore ukuntu bimeze Kevin Kade iyi ndirimbo muri no kumutinza yakagombye kuba yayisohoye mwaretse gwe ubu mbabaze ubu kuri iyi ndirimbo muri guhima nde nimba muzamura umuziki nyarwanda murabona mutari guhima Kevin Kade koko mwaretse ibyo bintu by'inzangano zanyu mukareka guhima Kevin Kade ngo ese wariteruye ujyana ngo na Pazo niko Pazo igira hino nawe ubu Pazo nabo niba ari gucana uwaka muri 155 yarajyanye na Element bakajya guhura na The Ben komana kubigarura sivu nuko ati rero indirimbo ukagira gute ukayivamo rwubuka nikoye iyi ndirimbo arayivamo hari kontara afitanye namwe yo kuba ari umuhanzi ikindi mbabazi mwaretse iyi ndirimbo mugashyigikira nimba mushaka gushyigikira umuziki ese The Ben ko yemeye gushyigikira Kevin Kade na Element akiyemeza gushyigikira Kevin Kade mwebwe mushingira kuki muzana ibintu by'inzangano n'inzika n'ibiki byose wowe biravugwa yuko wowe coach Gayeri wareze The Ben muri Amerika urubanza rugakatwa rukarangira utsinzwe ukagaruka kurega hano Kigali biravugwa ku buryo mufite kuburana mu kwezi kwa cumi biravugwa yuko mushobora kuba muzaburana mu kwezi kwa cumi mwacecetse nabwo ko tuzarukurikirana ko izo twitabira atari nkeya n'urwanyu tuzaruzamo tukarwicaramo n'agasonga bugari hejuru nimureke buri mu nkiko nka wa munyarwanda yavuze ati turi mu nkiko turi ku nkiko reka nimureke muburane ukuri kuzajya hagaragara cyangwa mubabarirane hagati yanyu cyangwa mwishyurane ibibazo murabifitanye ariko mwe kubizana muri bano bana bakizamuka mugomba gusapotinga no gufasha nk'abantu mushoboye mushaka guteza imbere umuziki Kevin Kade ahuriye he n'ibi bintu Kevin Kadarazira iki mwagiye mureka kuba aba bosi biyemera birirwa bivuga bikomanga ku gatuza sinzi ibi harya ni ibiki bijya byitwamaga ku gatuza mwaretse koko mwaretse uwo mutima mubi mwaretse ubwo bugome n'inzika n'intambara za ngo turware no kuba mushaka kwica umuziki ahubwo nyamara mureke mbabwire umuntu witwa Muyoboke afite byinshi byo kuvuga hari umuntu ureba hari n'umuntu ubona poste yiwe ukabona umutima urenda kumuturikana Kevin Kade noneho mwamugize nk'akarima nako ntuzenya Element mwamugize nk'akarima k'igikoni niko ye
Nikodi, Niko, yemwe, mwakoroheje kubambisa dakurura. Mwakoroheje koko mukoroshya ibibazo. Ubu njyewe ndaye amajoro hano, nababwiye yuko ariko burya nzaza kuzibaranguza. Eh, we! Ibi bintu mwicaye Mike, Mike wo mu wahoze ukora muri Mike waretse urwango mwaretse inzanga ubu koko mureke mbabaze The Ben yakoze iki uzi ko wagira ngo The Ben yarabiciye cyangwa ukagira ngo The Ben yishu mu mwabantu mwe ibiri kuvuga koko nimba ari byo mukavuga ngo The Ben ni umwanzi wanyu inama zarateranye kubera iyi ndirimbo ngo ntagayizamo ngo kubera ko irimo The Ben ese The Ben ko ari gushyigikira abandi bana mwebwe kubera iki ese umusa nayobewe n'ikintu mwakoze kuri iriya ndirimbo nta na kimwe baranabishyuye ku ikorwa elementi ayijyamo ntabwo kuba amwamo nta kontara mufitanye ko ari umuhanzi niko bivugwa mu by'ukuri koko mwakoroheje Mike w'umusinzi wiri utaha mu gitondo umuziki awumva ryari aha abantu bari bari kuvunikira umuziki hano mu Rwanda wowe mwari mwebwe mwari muri kubwiriza ni munaje byibura ngo munasapotinge n'aba muri gospel abagomba bazamure ahubwo reka mbere kero turomi hari kibazo gihari reka nyibazanire ubundi coach Gael yagombaga gukorana na The Ben umuntu witwa Melody ari we wa kabiri The Ben yanze akorana nande na Melody icyo si ikibazo kimwe nk'uko umuhanzi ajya muri management ejo akayivamo ejo n'ejo bundi Melody ntago muzaba muri kumwe ntago yari afite indi management se yari irimo ntiyayisize ejo n'ejo bundi uwo element ntago muzaba muri kumwe yavuye muri country n'undi nawe agira ate azaho nimusubiza amaso inyuma nuzenya element yigeze guhagarika kwanga gukora indirimbo za The Ben za nani za Melody Melody afata wa mwana ngo ni kids ari no muri wani ari muri country aramujyana bajya gukora indirimbo ibyo ntago tubizi twicare tuvuga ukuntu Element yari yaranze gukora kuri album yawe kubera kutamwishyura ngo ntago yakora ku ndirimbo yawe ngo agire n'igiceri cy'icumi abona aba yananditse indirimbo murangije muraje mureke dusubize amaso inyuma mwabantu Roscar si umuhanzi w'umuhanga si umuhanga indirimbo ari gukora se ziri nimwafashe Kenisoro mukamuzana cyokora mureke mbabwire mureke mbabwire ikintu kimwe kitagira icya kabiri we Kenisoro we Kenisoro wowe Kenisoro tubizane ubu ntago muri kubuzana mu rwego rwo kujya indirimbo nziza yose igomba kuba iya The Boss indirimbo yitwa ikinyafu yanditswe na Kenisoro mwabonye ko yitiriwe Bruce Melody ibyo byose ntabwo tubizi izi sase n'ibice niba ari gukorera muri rebe imwe reba rero turoma muzarwara kandi mukarwara elementi ni umuhanga kuri production ni umuhanga kuririmba ni umuhanga murebe indirimbo za elementi murebe n'iza Bruce Melody murambwira indirimbo zikoze neza kandi nziza aha ngaho uraza kubigiramo ikibazo uvuga ati umujama turakorana nk'umuntu ukora production none agiye no kuvuga uzi ko bari no kumuproposa ngo bamuhe contract yo kuba ari umuhanzi niko ye mbabazi nimwicare namwe hano muzi kwanaliza ubundi mbabazi indirimbo ya elementi ntabwo muzumva undi ati uye jama turi kumwe muri lebo hari gukora indirimbo
ari kuntwika ati none ugeze kuri sikosa muradutwitse muraturangije ati kubera iki mushaka kungaragaza gutya my brother purazis biravugwa ko habaye inama y'igitaraganya n'ubu hari indi gikurikiye kubaho ubu banzuye yuko Element agomba kuva mu ndirimbo ariko mureke mbabwire muhaguruke muhagarare mureke kwica umuziki mw'abantu mwe ni mureke ariko ubundi muyoboke wavuze kuzi ese muyobo nta muyoboke uraha ubu yagiye muri club ko wagiye gushutinga indirimbo ukaba wararebye umwuka w'abahanzi ubona bafitanye ikihe kibazo ese kuki muri gukereya mukumva yuko ibibazo ufitanye na Debeni bigomba kuba ibibazo bya rusange by'abantu bagukikije turemera yuko ufitanye ikibazo na Debeni muri mu nkiko hari ikibazo afitanye na Kevin Kade hari ikibazo afitanye na mureke mbabwire cyo kora mw'abantu mwe muyoboka afite ibintu byinshi byo kuvuga ngewe ibi bintu rero nkakomeza nkabigaruka nkabishinja abantu bamwe na bamwe muri uyu muziki abandi baracecetse mufite inshuti zibakikije bamwe muracecetse ngo muri kwanga kwiteranya ibibazo munafitanye si ibibazo bya danje bishobora gutuma ibintu bicika bikayoba mwakicaye mukabisotinga nk'abantu mugahamagara inshuti zanyu the benefit inshuti ze namwe mufite inshuti zanyu mukaza mukicara mukavuga muti ikibazo ni iki ngiki gahunda iteye itya mukajya ariko nari mureke inkiko zizabafasha none se mbaza uziko maze kubo uziko muzanye systeme ya kamishina ntuze ninde wibuka systeme ya kamishina ndera na mastora ni mastora nindu yibuka we muribuka igahunda ukumva ngo mastora ngo kamish ukumva ngo mastora ninde wibuka drama ya mastora na kamish murongeye nakanya aho mwagahagurutse ngo mushyire hamwe mushyigikire umuziki Bikira Mariya nimushakire ishapure nge ngenda nambaye mu ijosi kuko ntabwo byoroshye ni mastora mwari mutaravuka nyine mwampinja mwe niyo bavu bamuza mumbwerabweraho muvuga ubusa nibyo mutazi ayima mujye muceceka iyi miziki yaratumenaguye bamwe turayizi imanda nyagasari umva ngo mwari mutaravuka nyine mwari mutaravuka mwampinja mwe ibaze kuba ndaho ngaho ndi live cyangwa kuri Instagram ndi kuvugana n'impinja z'ejo bundi zitazi niyo biva niyo bijya nyoma ayo mafaranga saha mutari gukora ibyiza byibura ariko mana cyokora mureke mbabwire hari ijambo maze kubona muyoboke yigeze kuvuga burero mureke mbabwire umuntu witwa muyoboke nk'abantu mwe muyoboke afite ibintu byinshi byo kuvuga yego muri iyi minsi nta muhanzi afite ariko afite byinshi byo kuvuga nta muhanzi afite ariko ari kugenda akorana namwe mw'abahanzi mwe murabizi ko muyoboke abafatiye runini nubwo bamwijijisha muri kwishasha n'ibiki byose mudashaka kubira mwa bintu mwe murabizi ko muyoboke abafatiye runini mwampaca mwe ndakwiyabye agenda na myaka 40 ifite atasiyo silver pre atasi ngubwo ufite imyaka 40 ubwo uzi story ya mastora ngo nakamisha ndabiyamye umva tubwizanye ukuri mw'abahanzi mwese ukuri murakuzi uko biri kose nubwo twirirwa twamutaramiye muyoboke twamwicariye ariko mwa bintu mwabafatiye runini abafatiye runini
kayandi nibivuga ngo ngufatiye runini muri byose ndakuba nyamara mujye municara mubahe muyobokemo gake yego muri iminsi nta muhanzi afite ubona n'ikintu yaza tubwira kijyanye n'umuhanzi afite muri iyi minsi ariko ari kugenda akorana namwe ariko muyoboka uyu murebe afite byinshi byo kuvuga kandi ndabibabwiza ukuri ese ubundi mwavuze di mwavuze cyokora mureke mbabwire njye hari abantu njya mbona nkabona bagakwiriye ubundi mufasha amafaranga mugiye mufite mukagira mute mukabishyiramo urukundo jyewe nari nzi ko utuntu tw'udupiku n'udutiriganya n'utuntu twazamunyangiye dukora abakene utu tuntu twamunyangire nari nzi ko dukora abantu b'abakene bamenetse ariko we abakire we kuko aho mwakicaye muvuga mutinda ubundi coach jyewe coach nzi numvaga bavuga numvaga avuga ko ibintu byose ari nta kibazo noneho ibibazo byaravutse koke mwaretse indirimbo igasohoka mutarinze yuko elementi ayivamo mukareka yeguwe njye narinzi ko abakene aribo birirwa n'udupiku urabona runaka ayi nanjye nzatinda nkire azatabisige yegwe abakene bahura n'udupiku none mva mwabirumwe ubu byinjiye mu bakire indwara yanduye abakire izo munyangire mwaziretse koko none indirimbo muri gushaka yuko idasohoka muri guhemukira umva ntabwo muri guhima the ben afite ahari ari hejuru mu bicu ntabwo muri guhemukira the ben rwose mara muri guhemukira Kevin Kade ese ereme wakwibutsa aho wavanye n'aba bana uba supportinga ubu nibwo unaniwe ubu nibwo ubona yuko aba bantu cyokora mureke mbabwire sha mwaretse urwango basi mugashyigikira umuziki yo njye rero ibi bintu bigeraho nkaririsha ijisho rimwe irindi riri guseka kavuga ni kumbi ubu muragira ngo ejo namwe muzajye korora inkoko n'imbata mwabyana mwe mwa bintu mwe ejo ntazababona ku ruyenzi mwagiye korora inkoko n'imbata mwashyigikiranye basi ati va muri iyi ndirimbo this and this okay mwa bintu mwe mwashyigikiranye ejo ntazababona muri guhamagara inkoko ngo mwa bintu mwe mwashyigikiranye mwakundanye basi gukundana n'ibivo n'umwubahane ese muragira ngo tuzabumve yesuwe mwana nyagasani mwambabariye mugashyigikirana kuko byibura yo noneho njyewe ndi kubira ibi bintu byibura ese ubundi mbabaze ariko hari umuryango twitore iyo ntekereje uzimureke mbabwire rero udutiku nk'utungutu kera twabagaho ugasanga Miss Jojo ahanganye na Miss Chanel kuko bari abakobwa bati uyu mukobwa azi kuririmba undi ati ariko jyewe ndi mwiza undi ati ariko jyewe ndi muremure n'utwo tubifu twabagaho ugasanga Knowless yagiye gukora indirimbo Kampala bagahamagara bati uyu muhanzi n'umuhe korabo yagerayo undi akamuha korabo hagashya ugasanga ibintu abantu bagize batya umwe aciye hirya cyokora mureke mbabwire nkeneye inama irimo abantu muzi uyu muziki kuva na kera mwambabariye kuko mukongera mukamera nka kera hari umuntu witwa Tijara Kabendera hari Uncle Austin hari Bapendo n'abandi mwakwicaye mukagira inama bano bantu ko rya huriro ry'abahanzi ribamo abantu mujya kunoma mu mujyi wa Kigali mukavuga ngo muranoma uyu njyewe maze kurihaga koko mwakwicaye ba Tom Close mukaganira n'aba bantu kweri wowe Tom Close yowe wabana b'abahanzi wafashije nta n'igiceri cy'icumi baguhaye ahubwo washoye amafaranga yawe
Ntabwo uyu muziki muwibuka. We. Ego. None Element agiye gusapotinga Kevin Kade ngo nuko indirimbo irimo The Ben ngo ntago mushakamo ijwi rye. Oh la la. Ese iyo biba ari ijwi ryanyu mukeneyemo ra? Iyo biba ari ijwi ryanyu rikenewe muri iyi ndirimbo aho mwari kuyishyiramo. Ese ubu ukuntu The Ben cyangwa ba Tom Close bafasha abahanzi ngo bakorane nabo niko abo banyu bimezera niko ntitwabonye uko ikinyafu cyagenze abana ntibahiye bagahisha bagaceceka ibibazo byaba bikazamurwa n'amahenesi murabyibuka indirimbo nziza yasohoka ngo iyakabaye alors gute se cyokora mbakumbuje mbakundi we nisanze nkunda umuntu ntazi iyi ndirimbo kwiryoshye nisanze nkunda umuntu ntamenye wewe iyi ndirimbo iraryoshye sikosa umva rero mbahe ibanga rindi iyi ndirimbo abantu benshi barayifite yego jyewe sinayisohora kuko nta YouTube channel ngira ariko umva iyi uyu muziki uru ruganda mwamenye ko atari urw'abasosha mukaza mugashyigikirana nisanze nkunda umuntu nazi wewe nisanze nkunze umuntu ntamenye ele umva cyokora mureke mbabwire Element n'ubundi nimba hari umuhanzi dufite hano mu Rwanda Element nimba hari producer dufite hano mu Rwanda Element none ari gusupportinga abahanzi bagenzi bikababaza ese usko mfite za muyangire mbi cyane mwa banyarwanda mwe Mike na Gayeri n'abandi na bamuyoboke mwakicaye hasi mukaganira ku kintu cyabasha kuzamura umuziki cyangwa mureke mbere nimureke dushyireho kompeti nimureke muhangane mu bikorwa umuhangane aho kugira ngo muhangane mu matiku n'inzangano sorry ndarwaye ariko mureke mbabwize ukuri ndi kubabazwa n'uyu muziki muri kwica bene aka kagena mwakicaye kuri taburi imwe mukaganira byakwanga mugahangana mu bikorwa Element agakubita hanze indirimbo Bruce Melody agasohora indirimbo Bebele nawe agacekamo Kevin kadakaza twadukuri twagera two tukaza tugatera mbanda agatezamo n'abandi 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 ariko muraho muri mu nsangano zidashinga ngozi ngo zibyine uracurika iki se wagapipi wagiye ugacurika ku gapipika acura urumva nagahanganye mu bikorwa kumvikana nimba byanze nimuve mu busutwa n'amatiku ariko abantu b'abagabo mu babajyama nari nzi ko ari jye ugira amatiku ubu rero munyubahe munyuba we we hatazagira umuntu wongera kunyita umunyamatiku attention please s'il te plaît je suis là vous comprenez hey mutazongera kunyita umunyamatiku we nta soni muricara mukica umuziki bene aka kageni abandi noneho abandi murebera we ngo ahangwa harahiye rero sasa ngo ehe ngo ahangwa ibinyara bifuze muba muri gusha yemwe nimubyuke dore umuziki ugeze aharyoshye Element ari gukubita hagashya akazana mirere igatwika imbuga undi akazana jugumira undi akazana iki ubu The Ben yakoze iki mu buzima mushobora kubishyira nka hano ku karubanda tukabyo urubanza ntiruri mu kwa cumi tuzarujya ubu The Ben yakoze iki ku buryo ashobora yo ariko buri ndi mushobora no kwihishirara
ngo naba bana batabacishamo ijisho. Hey, Kevin Kade muranze mushatse kumuhemukira. Erega muri guhemukira. Cyakora Kade, Kade nkubwiza ukuri, sohora indirimbo. Kade ndi nkawe, sohora indirimbo zikamwa yo zitahanye. Kuko indirimbo ni mutayisohora. Abantu bayifite barayishyira hanze, abanyarwanda tuzahitamo iyo tujya kumva. Do. Do ndarahiye do nanjye ndi mu bantu baza promoting indirimbo irimo Kevin Kade, The Benny na Element. Nzaza hano nkorera Yvo na Space mubari yo mujya kumva, kuko ndabizi neza bazifite muri benshi, muzahite muzishyira hanze, ubwo namwe mwicururize hashya. Yego murahari, yego rwose. Nanjye ubwo nza promo buretse mbabwire rero, ubu nanjye njyewe ndi ku ruhande rwa Kevin Kade kuri inshuro, kuko niwe mu victim. Cyokora mureke mbabwire sha, cyokora tubacishijemo ijisho, we mbega bakire. Ubukire bwangu bwe ndabugaye, ntimumbeho. Njye rero ikibazo cyanjye gihari, njyewe buriya nopuja nakora nimbona mubona akantu nzaza nkavuge The Ben, ninkamubona aho nzaza nkavuge The Ben w'icyo yiyiziye ni ukurira gusa ibintu byose arareba wa mwana rero akarira, ariko The Ben waretse ubupadiri ku imihanda itakiri ya yindi shuti yanjye. We wa mwemwa ubu rero umuyoboke mbona akantu akora najye nkavuga, ukora keza nkavuga, jyewe ntago mvugira, ntago negurira abazimu mu ndaro. Ikiza ninkibona nzagishima, ikibi ninkibona nzakigaya, ngo muringagariye. Ubukire bwangu bwe ndabugaya. Ubu njyewe kugeza kuri inshuro ndi inyuma ya Kevin Kade, kuko Kevin Kade muri kumu yo muri kumu. Noneho eremetiwe elementi cyo kora warakoze, uko byagenda kose wagaragaje urukundo ufitiye umuziki, uremera ugenda bucece mu gace kugira ngo supporting Kevin Kade, kandi n'ukuri mujye. Ariko mwagiye munibuka mwashubije amaso inyuma koko mu byukuri. Ariko impamvu uyu muziki muri kuza kuwukiniramo ni uko muwujemo waramaze gufatisha, wowe kwa Kigali wari uri kubwiriza mu makanisa, ubundi abantu bazi uyu muziki neza ntabwo bashobora kuza ngo bawukiniremo. Mureke mbabwire, amatiku yatangiye ngo gakondo, ngo ibi nibi, ngo abana ba gakondo, ngo abani sekira, ngo abana R&B, ngo abani biki, ngo abani gospel, ngo ibi nibiki. Ibyo niko bizi. Ngo runaka, ngo umwe wa gakondo. Ngo you guys. Irahindi gahita. Ariko mureke mbabwire. Banu mukunda umuziki apana byacitse byahiye. Banu mukunda umuziki apana byacitse byahiye. Ni muhaguruke muhagarare, kuko hano hanze hari gushya. Uribaza umuntu yicara ati ntabwo ugomba kuba uri muri iki ngiki kubera uyu muntu dufitanye ikibazo. Ngo nibigenda gutya ndakuregera ibi nibi. Yo. No guhungira ubwa elementi nari nzi ko avuye muri 150 muri muze muri country byibura ndavuga nti none 10 wahungiye ubwayi mu kigundo, ubwayi wahuriyemo nabwo kwa Nopuja wabusanze mu kigundo aho muri 155 nubundi jyewe sinzi kuvugira mivumbi kumuvumba. Elementi reka nkubwize ukuri, ntaho wavuye ntaho wagiye omwe se nimba warahunze aho wavuye hari ibibazo, naho wagiye naho nubundi birahari. Yego ufite uburenganzira bwo kujya aho ushaka no gukora nabo ushaka. Ese ubu nibabaze kuki mwumva ko muri imiti umuntu gukorera aho ashaka cyangwa cyakora? Mureke mbabwize ukuri, mana sha ntimworoshye pe. Iyi game mwaka y'iryo iraryoshye we, irimo amatiku yiba kuri bamwe na bamwe iraryoshye. Ejo n'ejo bundi ndaba mbabona muri guhamagara inkoko. Hey hello, hey go ye
Alors, nta soni kweri. Buriya mbabwira undi muntu ukunda umuziki wo mu Rwanda ni sande. Uyu nguyu nuko abahanzi bamunaniye ni sande na sande. Buriya nawe akunda umuziki genge mbabwira mwa bintu. Buriya sande Justin nawe akunda umuziki. Ubu sande sande bo ntiyamwiriye agasiga inkingi uza abahanzi bamuriye amafaranga korera nduzayabona ba cyangwa ubugira ngo ntitubizi turabizi uri kumva ariko mbabazi Fabri mbabarira pe mbabarira wese turi muri 2024 narababwiye ariko ayo mabanga yanyu ndayakeneye muyambe umuntu araba ari inyuma y'umuntu ngo ibi ni ibi ni ibi umuntu araba ari inyuma y'umuntu ngo ibi ni ibi ni ibi muzi ukuntu sande ari amafaranga muri uyu muziki ego rubuka ego ko sande Justin uyu nguyu ego mwazimbaje nkazibaranguza sande akunda umuziki ariko nyine ntazi kubyina aranyeganyega ariko akageza mu gitondo ntaribi ariko sande muza abahanzi ya supportinze hano mu Rwanda no mu ibanga rikomeye muzi kitwa wa wundi ufite wari ufite babahanzi babiri ninde wo muri Amerika rya sande aho si wakwandika ngo ninde mana we ninde nimba ari kaki music nimba ari biki music muza baba ariko se koko mwambabariye koko grip mereye nabishamama nze na rwade ndarwaye shamwa abantu ariko nimba hari umuntu ukunda muziki ndawukunda mu rage mutete nge nkunda muziki mana yo ariko mureke mbabwize ukuri ibi bintu muri gukora mukabireberera gutya imitima yanyiza ukuri imitima yanyiza bibabaza nubwo harimo abatavayo ngo bavuge I know ko nimushaka kuvuga ariko iyi miziki muri kwangiza gutya muri gutuma mwaraje muravuga ngo abanyarwanda nibakunda umuziki wanyu bava muzamahanga bava muri Tanzania baraza barabasapotinga babatega amatwi none nibi mutangiye kubakorera kweri ibi bintu imitima yanyiza ukuri zabibabaza ubu turi mufite kandi muri abakire mwa bintu babwiza ukuri ahangaha mukabyica mugatangira ngo wowe ubu ntimuzongera kunyita injajwa please injajwa namaze kuzibona n'abantu b'umutima mubi simwicara muka cyokora mureke mbabwize ukuri ngagari z'inturi nimba mukunda umuziki nimureke indirimbo ya Kevin Kade irimo Element na The Ben isohoke nimba mukunda umuziki koko ubu tugiye kureba nimba koko mukunda umuziki yego mugaragaza ibibazo bihari bikemuke ariko nimba harimo ishyari n'inzangano aho siho ndi Noble kuhisa unyerera ja nawe kuri manager icara uri manager nukuri birababaje nimba mukunda umuziki nimureke indirimbo isohoka irimo Element ya Kevin Kade musupporting Kevin Kade munayipostinge munayipromotinge munayigema ariko di munakore challenge ariko muricara mugakora challenge z'urwiyerurutse yo ibindi bihugu nka Uganda iyo muhanzi asohoye indirimbo barasapotingana ugasanga Rema yasaze kubera Spice Dan agiye gusohora indirimbo akakora challenge agapostinga ariko hano mu Rwanda arareba ati runaka agiye kuzitura reka yanjye mbe nyibitse mugaceceka ntegereje mugaceceka mu Uganda barasapotingana you guys hano mu Rwanda mu buriki shuti nimba utanakunze umuntu ntabwo ushobora gukunda n'indirimbo ye basi ubu mu ndirimbo yaririmbye nta gitero kirimo kiri ko gukoma se ijijisha se ubu turi bukazaza ryari
kandi ngo muri abakire mwa bintu ngo ndashora ngo ariko iyi ndirimbo yo DC cyokora mureke mbabwire ikindi mugomba kumenya umuntu witwa Element ya supportinze Kevin Kade for free umuntu witwa The Ben Man The Ben Maskini yo ya supportinze Kevin Kade for free eh mureke mbabwire iyi ndirimbo muramutse muvuze ngo Element ndayizebo ntago mwaba muhimye The Ben mufata nk'umwanzi nimba ibivugwa ko kwari byo ariko nari bingo mufite ngo biravugwa yuko mufite urubanza mu kwa 10 ubwo coach Gayeri na nuzenya na The Ben ngo bafite urubanza mu kwa 10 biravugwa ubu tuzabuta ndashaka kumenya amatarike y'urubanza mu kwezi kwa 10 n'ejo bundi yagasane n'abakidutije ubuzima ariko basi ubu Kevin Kade muramuzizi iki yakoze iki basi yakoze iki ku buryo mushobora ku ariko mureke mbabwize ukuri kudaca muziko ni gushya muranga ku indirimbo isohoka irimo elementi hari abayifite iri sapo barayinaga hanze niyo do promoting ntari tura umva mwa bintu tura promoting indirimbo irimo Kevin Kade na The Ben na Element irimo babiri nayo nza promoting ndabibabwiza ukuri ubu nanjye mfite uruhande ndiho njyewe ndi nyuma ya Kevin Kade ku buryo muri kumwicira ibintu bene aka kageni mwaretse ubugome n'ubuturi kwingakari mwaretse mukita ngo umuntu yavuze ngo runaka ngo yavuze ngo kubereke we ubu rero kuri inshuro umva turambara butu ngo koko se sande ya managing abahanzi ego cyane iyego ko cyane wagiye kuvuga hari abahanzi mwahita mwanga muri iyi mihanda mukana ehe ni TB music na TB music barayinyibukije ngo ya rebo bavugaga ngo ni TB music yego nabo basupporting abahanzi muza abantu basupporting abahanzi hano muri runo Rwanda bucece mu byukuri tubwizanyije ukuri mu byukuri guca muziko ni guye aba bantu njyewe nari nzi ko mu nyangire zitakibaho ariko n'ingagari zigira mu nyangire kumugaragaro izuba riva gutya riva uyu muziki abana barwanye nawo bamwe baremera barihiringa abandi baremera bajya kuwiga abandi baremera barya ubusa abandi baremera bagenda n'amaguru ariko muyoboka aragira ati enough is enough ati ahaho turahajye koko nimba muziko reka mbabwize ukuri nimba coach Gayet nabandi ba Mike mukunda umuziki koko cyangwa 155 mushyigikiye umuziki nyarwanda aha niho bureberwa turabireba niho tumenyera yuko koko mushyigikiye umuziki nyarwanda Element naza muri iyi ndirimbo ari gusupportinga mugenzi we Kevin Kade nkuko na The Ben yamusupportinze none se mbabaze ubu aba bantu kwicyaha ari gatozi nimba ari n'umuntu mufitanye ikibazo erega urubanza murarufite biravugwa yuko coach Gayeri agomba kuba afite urubanza yareze The Ben ku bibazo bafitanye biravugwa ko bazaburana mu kwezi kwa 10 k'uyu mwaka hano Kigali urukiko sindarumenya n'itariki ariko mureke mbabwire ko ruzitabirwa ko tuzaruza ko nzakora uko aho bwabaga nkamenya itariki ruberaho n'isaha naho ruri buburanirwe ko tuzaziza mora ego none ngo indirimbo ibarwaje roho ibarwaje imitima ntimuryama ngo indirimbo nimureba mugasanga ikibazo ni The Ben kandi ugasanga ararengana
mwaretse ibyo mupfa mwaretse ibyo mupfa mugashyigikira undi mwana mugasupportinga Kevin Kade kombi ko muvuga ko musupporting umuziki aya yaramahirwe ku bantu bakunda umuziki kuba ku muziki nyarwanda ariko ibaze kubona indirimbo irimo element kabamo Kevin Kade kabamo The Ben narangiza ngo ibiki ko mukinengwa mana amana amaseyi imanza zanyu zidashira ngo zibyine umuntu azire yuko akoranye nundi ibi rero bizatuma mureke mbabwire muzi se abana bari muri uyu muziki bazarwariramo depression ndahabwiza ukuri muhere ku murongo murebe iyo badirama yamaze guteza abari bari muri demen mubarebe ubuyirirwa shooting amafilimi akaza akanakora ibiganiro mu biryogo ubibwibi nibyo mushaka muragira ngo aba bana ko bari gushyigikirana muragira ngo ejo nabo tuzabone bagiye guhamagara inkoko n'imbata n'inuma ubu ngo hari utunuma ngo tworororwa mu mago bazajya bavuga bati izi proje z'inkoko zifite benshi reka twitworore uyu muziki ubu Kevin Kade mureba hariya yemere yirye yimare yikure miliyoni enye yishyura indirimbo mwaganiriye ibiganiro biteza imbere umuziki wo kugira ngo bukomeze buwutsikamire ariko Muyoboke ntago arava muri karabura kuko biri kose nubwo Muyoboke nta muhanzi afite ariko murabizi mwabahanzi mwe muri hano muri iyi mihanda ko abafasha arabafasha rwose Muyoboke arabafasha yego nta muntu amanacinga ariko arabafasha iyi ndirimbo ngo si ikosa mwaretse igasohoka ariko mureke mbabwire uko biri kose bitinde bitebuke tuzumva umuziki byanga byakunda inama ziterane habeho gucecekesha abantu no kubacecekesha n'ibiki byose ngo iyi ndirimbo yivemo ngo uradutanze ngo uratume aba ngemeruka abakene aribo bagira amatiku n'abakire koko rero abantu muri kuri questinga nk'abantu ntazi sishobora kubazana kuri live yanjye cyangwa space ntabwo bishoboka rwose umuntu keretse abantu mbanzi nibo nshobora kuzana ariko abantu muri kwikwestinga mu byihorere haba kuri insta kubera hazamo amayeko na hostinze Instagram na Twitter hazamo amayeko ariko uko biri kose Muyoboke afite ibintu byo kuvuga mwa bintu icyo nabonye ejo nakurikiranye poste ziwe cyokora njyewe mureke mbabwize ukuri guca muziko ni gushye njyewe aya matiku nyaheruka kera nabwo yari amatiku yinjiza nk'uko nabibabwiye wasangaga ari Miss Jojo na Miss Chanel ugasanga ni groupe ya KGB ni Urban Boys ni Bigan ni yindi ya ni The Brothers uyu munsi amagroupe yasohoye indirimbo ni Just Family wasangaga ari aya matiku yibereye aho ngaho atafite ikintu atwaye ugasanga ni Pasi na Young Grace bari gupfa ngo umugabo ugasanga ibintu by'udufuti biraho oya ni sini ugasanga ni sini na Young Grace bari gupfa umugabo buriya sini yigeze kurwana na Young Grace bapfaririje mwabantu mwe ruhinja hariya kuri Alpha Plus ugasanga garayo matiku yibereye aho ngaho mugaruye sisiteme ya Mastora na Kamishi kweli reka njye ibintu ndabyibuka nubwo nari umwana ariko ibintu ndabikurikirana neza cyane ndabyibuka mugasanga ni ibibazo mugasanga ni ba Joxy bari kubyina kwa Miss Jojo barwanye n'abandi babyinnyi bagenzi babo ugasanga ngo ninde wagiye kujya ni ukuri ego sinigeze kurwana na Young Grace hari akuri Alpha Plus bapfaririje da ngo ni umugabo wanjye barajya ni umugabo wanjye ubu ibyo byose twarabisimbutse mu gihe wasanga ari utuntu turi aho
mugasanga kubera iki Rafiki ahora akora indirimbo na Miss Jojo nkuko muri Uganda Rema na Makura akora indirimbo na baba bahungu batatu ugasanga nibyo biraho ngaho koko none muracyari wowe sawe ejo bundi muvuye kubwiriza mu ikanisa ibirimenyane rero mufite ariko mureke byanga byakunda nubundi remete muri ntazabura kuririmba azaririmba kandi azahora asohora umuziki mwiza abandi mwese muzaririmba musohora imiziki myiza ariko byakabaye byiza nimba udakunze ikintu cyubahe byibura udutiku twatangiye kerubu yarakuze oya ayuba ari mu rwango shu ayuba ari mu rwango rubi cyane kandi mureke mbabwize ukuri nimubona uyu muziki tudashinga uyu muntu kubera ko yishundi imana izabifita ikibaranditseho ibiganza kuko uyu muziki wo mureba harabaza ibitambo byawo umuntu akicara akishyiramo umuntu abantu ku buryo mbizira umuntu akazira yuko azi njye rero ibintu bya munyangire imana ijye imbabarira sinjya mbime kumva gufitanye ikibazo ubu muzi umuntu witwa Sande Justin aje akanika abahanzi aya amafaranga ye yanabasinyishije kontara bakamurebesha indege